nk'imisanzwe n'imibereho TV ngende kigeri on the top uyu munsi tubafitiye umutumirwa ntimuje kure nawe ni muri babandi nagiye mbabwira ntimuje kure tujye VIP bro bravo neza komera cyane nkomere mukomere umeze gute nta mahoro wihangane turagutunguye aya nakibazo nakibazo rwose niko tugenda twebwe ntacyo bitwaye ariko ibyiza eh wiriwe gute sha meze neza pe na ntacyo nshinje imana watangira wibwira abantu batukurikiye eh nitwa Didier Kamanzi na mazina nahawe n'ababyeyi ariko abenshi banzi ku izina rya Max Kamanzi kubera filime nakinnye bita Rwasa ya mama cyane yakunzwe cyane n'abanyarwanda mwamwumvishe uwo turi kumwe nawe uyu munsi nta byinshi nakongera kubabwira turamufite agiye kubibibwirira tutangiranye n'ibibazo byacu by'uyu munsi kwakoziye ni tayari rwose kubasubiza nacyo watangiye sinema gute eh bon sinema nayitangiye muri 2012 nagirana na filime bita inzozi yakinwemo nitwa ba Sonia yitwa ba nyakwigendera Denis ariwe Rwasa n'abandi n'abandi watangiye 2012 kugeza uyu munsi uracyari muri sinema ndacyayirimo uracyari muri sinema none ubu aho watangiriye mutangira sinema nyarwanda wowe utangira nako bigeze ubu ngubu sinema nyarwanda igeze hehe ya ubu ngubu navuga ko igeze ashimishije kuko mbere tugitangira twagiye duhura n'imbogamizi abantu bamwe batazikunda bati ni teatre ngo ibintu dukina na na bumenyi n'iki ariko uno munsi abantu barazikunda navuga ko 80% bareba ibyo dukina ko mbere bibandaga kuzo hanze za Nigeria Tanzania ariko uno munsi natwe binyereka ko dushoboye ari aho twavuye n'aho tugeze ku ruhando mpuzamahanga sinema nyarwanda ihagaze gute ba ubu ngubu natwe tumaze kumenyekana uko na Hollywood baratuzi bitewe na abitwa ba Joel Karekezi muribuka ko no hari n'igihembo twabonye mu ruhando rwa Afrika hariya muri noza Burkina Faso mu by'ukuri hari aho tugeze ubu hari ishema dufite ku isi sinema nyarwanda hari aho mubona izageza igihugu cyacu cyane cyane kandi vuba aha kuko natwe turashoboye ariko mu karere turimo muri Tanzania baracyari hejuru murabura iki kugira ngo namwe mube mwagira hariya bo icyo navuga tukibura ni ikijyanye n'ubushobozi kuko aba kubona kwita aba producers ntabwo turabagira ntabwo se bara twiyumvamo bumve ko sinema nayo yagira umusaruro ya nka business mbese bisaba kubigisha bisaba kubibumvisha urebye nicyo kibazo tugifite naho ubundi ubumenyi burahari acting abakinnyi bakina neza donc tumaze kubyumva igisigaye ni kubibumvisha na leta ikadushyigikira ndi mu bantu bakurikirana sinema nyarwanda ntabwo watangiranye na Seburikoko ariko uyu munsi waje muri filime ya Seburikoko bimeze bite bimeze neza nabonye nyine bampamagara mbonjya kwifatanya nabo by'ukuri ni ibintu byanshimishije umukobwa wa Seburikoko kuri gutereta se nyine bo nagiye mu ntabwo nagiye aricyo kinjyanye nari ngiye kureba ibintu bijyanye n'ibirombe ko mba ndi umuntu nyine w'umushoramari ucuruza amabuye y'agaciro donc uwo nabajije bwa mbere urumva ni muto ni nyine ariko mubaza ariko nimureba n'ijisho mugati uyu mwana ra gutyo nyine uyu munsi tumaze kugenda tubona ukuntu biri kugenda bitera imbere filme umuziki entertainment yose mu Rwanda iri kugenda nizamuka biri guterwa n'iki urabona ari iyihe improve irimo
Iya nuko abantu nyine bamaze gusobanukirwa nuko abantu bamaze gusobanukirwa kumva ko natwe dushoboye kandi dukora n'ibintu byiza ubu ngubu urakora umuziki ubyinitse wenda nk'urugero ujya mu tubare usanga imiziki wenda 80% ari inyarwanda akazi byina mu tubyiniro donc imyumvire y'abantu yarahindutse bamaze kumva ko natwe dushoboye nyuma bituma natwe tubaha ibyo dufite warashatse ufite umugore cyangwa ntabwo urashaka ntago ndashaka uracyari single cyari single yes uhari searching yeah ni sacha searching of course iyi tatouage ivuze iki mu buzima bwawe ngo iyi tatouage mbone nayishyizeho kera ntarajya no muri cinema nyitangira gukora umukino bita rugby n'umukino usaba imbaraga ndi n'umukinnyi buriya wa rugby muri na nyishira Scorpion urabona ko ni Scorpio bivuze ukwezi navukiye mu horoscope ku bantu bazi sinzi ukuntu nabyita mu kinyarwanda ni horoscope yanjye kuri abantu bavuka muri cumi mu kwezi kwa cumi na kumwe umpoza handyaga n'ubundi nakubona mu bintu by'imikino iyo wayitangiye gute bimeze bitunguye ya bimeze neza radio nanayitangiye nyine high school mbere je nizamubanja muri senior na gezu no munsi nibwo undi na captain wa equipe nationale donc ibintu bimeze neza mperutse kukubona nibikombe boni twa hari gihe turasohoka cyane aramarushanwa tujyamo za Kinshasa Zambia na Hong Kong mu Bushinwa tujyayo gukina aramarushanwa tabira wenda sinzi foto aba warabonye uko bikombe ni byinshi hari na nibya hano championnat hano club champion niyo ya mbere nyine yitwa Lyon de Fer ya ntabwo ari umukinnyi w'amafilime gusa uyu munsi ni n'umukinnyi wa rugby twifuje kuganira nawe yabitwemereye turacyamufite ariko turenda gusoza mwakinanye filme umuntu mwakinanye ukumva biguyemo hari ukuntu uba uri kumwe n'umuntu nyine bikagwamo umuntu mwakinanye ukumva biguyemo kurusha abandi nini ni umwana w'umukobwa bamwita Ornella hari filme twakinanye bita igitekerezo twakinanye ari umugore wanjye tubana yarantunguye cyane urumva akenshi iyo muhuye n'umukinnyi surtout w'umukobwa hazamo akantu ko gutinyana n'iki ariko we yaranyoroheye pe byari bimeze nk'aho tumara n'imyaka itanu tuziranye yakinnye neza yaranyorohereje pe tumera nk'abantu bakundana no mu buzima busanzwe kandi byatumye anabona igikombe yabonye award best actress muri 2014 niyo filime ye ya mbere yamaze gukina urumva niyo muntu wanyemeje niko nabyita okay uyu mwanya tugiye muri action uyu mwanya gukina filime gukina kwactinga se uyu mwanya twagiye muri action tugiye kwactinga urashaka akapela muri iyi filime menyere mu muziki nacyo buriya se no muri sinema ariko buriya babikora turi urabona ukuntu tumeze ubu ngubu tugiye gukina yeah it's okay uko ubishaka nta kibazo okay action hasi njye nakubwiye ko adahari ikindi ushaka ni iki none se wamumbwira ntako zuhurambaza iki nuko si ko naje kumushaka mukeneye wamumbwira wamuhamagaye si nta nambaze ufite ntayo mfite umva wimbaza ubusamani mwamwumvishe rero abari tayari buri gihe wakoze cyane kubana natwe namwe murakoze cyane nitugaruka uzakingure n'ubundi ni karibu rwose nk'ibisanzwe n'imibero TV abasitari bo turaba ibyacu nakagaruka